Ariko mwicunge igishitani gikurura nahita mvuduka. Igishitani? Muri hari ahantu haburamo ishitani. Aha ko ari ubutaka bworohereye. Ni amashitani akorera penalite nke none se. Ngo yewe we. Mikoro ko wayifashe do. Oya ntago nafashe mikoro. Wayifashe gake. Hana gari. Impamvu ivugagaho. Ntakoze bite bya. Ko nanjye ndi kamera nyasha. Cyangwa Imana ahantu. Ndikumva afite ubwoba tutaragera mu buvumo. Benzo. Yo. Dusezerane. Ningira icyo mberamo, urumva? Uzabwire isi ko nayo nshaka kuba umusitari. Murebe umuntu ashaka kuba umusitari ni Rockstar. Rockstar ashaka kuba umusitari. Nashaka kuba umusitari. Ubwo rero nimfira muri buriya buvumo. Buno buvumo. Hano hantu baravuze ngo habamo amazahabu. Ngo abazungu bahishemo kera ngo kubwa Rwabugiri. Turi muri Ngororero guys, kubwa Rwabugiri ngo Rwabugiri akiriho ngo hano hantu ngo hano gutya. Ngo yahatsimbaga amazahabu n'amadiyama. Bereke Ngororero. So tugiyemo imbere dukoze turi kuyadangira. Urumva ko hari gutebera man yaregamo. Ngo Yesu we guys, noneho mfite ubwoba bwa danger, sibyo? Ahantu hose ubutaka bwaho ukuntu bumeze. Humura ariko nawe nugeramo urahita ubumukira. Nugeramo ukabona urasohotse. Guys, noneho aha hantu ngo haba amadayimoni, urumva? Iyo mudenzo y'impaya, ubwo rero muratubuze ngiye na pastor. Ngo hano mfite ku na pastor. Pastor aragiye, bye. Na pastor. Nari maze imyaka irenga 5 nifuza kwinjira muri ubu buvumo. Aho natangiriye kwiga i Muramba. Nifuzaga kwinjira muri ubu buvumo. Rero igihe ni iki guys, igihe ni iki, ariko nyine nimfa muze kujya kubwira mu rugo. Bande baramubwira, bande barahabwira. Wow. Nge nwaza urapfa nge nsigare. Aba ha guys, yaribona impyisi ndaga. Hari guhinda man. See the location. Guys. What dang? Cyari kimfashe ukuguru. Cyari kimfashe mwinjira ni numva bimeze sawa nanjye ndaza. Bana we, ibintu biteye ubwoba ndaga. Oh, ese ubu bigarukira hemwa. Guys, nuko mubibona hano hari impyisi mahumba. Ahantu nzazaza kuhakorera seti ndagasa. Ahantu nzahazana timu. Muzamuka tujye kuri ubwo butunzi murakapfa. Ngo Yesu we. Nsanzemo igisimba. Wagiye. Mawe we. Aha, ubakasa amashitani gakambaraga. Rockstar. Yo. Gireba nyine izana hano zakamera muri. Guys, ahantu tugiye byashoboka ko hano ruguru hari ikintu cy'ikidendezi kibamo amazi. Ni izina ry'Imana. Ahubwo ngewe mfite ubwoba. Sibyo? Ngo yewe we. Guys, nkuko mubibona ubu ngubu ubu buvumo ntabwo tuzi aho bujya. Man, ibaze dupfiriye mwaha man. Ngewe ukuntu naba mpfuye ntabaye umusitari nicyo cyaba kibabaje. Nanjye man. Ye ntabwo Yesu ntabwo narenza hano Denzo mbabarira. Reba umwijima urimo man. Oya, reba umwijima urimo man. Ese urabona iryo tara ryakwa? Kikaze hariya. Noneho twaje hano itara tuzanye man. Hari iki? Hari iki? Ndabizi mwaje mukajya imbere mwe. Guys, muze mujye imbere nyine. Yesu we. Guys, nuko akira nta gatoroshi mwe ufite nawe itara. Cyane itara mwana. Nari cyane ntabwo ndi kure. Mujye kuzirega. Cyane igiki. Ziba amabyo. Guys, Denzo ngiye ariko muri kunyoshya ninyo uri kujya imbere. Oya mugende bafotore, mugende nyine mugende bafotore. Mugende bafotore mwe. Ngewe tuyiri ntabwo nayijyamo. Mujye imbere nyine bafotore. Yewe nimba sibyo. Ongeza ati hari ibintu bishote n'ibiti. Amazi amanitse. Ava mu musozi. Ibaza ahubwo wise buri duka. Amatoroki ntabwo ari gukora. Rero ubu buvumo nubwo zari inzozi zacu kugira ngo tuzabugemo. Ariko ndikubona ngewe ngarukiye aho. Nyine muzamuke tugende bafotora ariko. Aze tuzamuka tujye wowe waje ukajya. Wazamutse nyine tukareba tukagenda. Man, ngewe reka nibwire. Mwige ubwoba mwabisega ngo muze tuzamuke. Muzamuke mwe. Ashobora kuba abamo n'inzoka man. Neza inzoka ziradutinya mu rugo nta twaziryaga ari mbisi. Dore urukeri. Zamuka amabye. Ndibe ntabwo ari cyo man. Igize. Man dusubireyo man. Do mwaze twagenda mu. Dore nguri ngo torosha. Torosha nyine tugende. Dukomeze ko. Tugende. Oya, tugaruke. Nzuge ntabwo muzaba kugerayo. Tugaruke. Man nge. Man yaravuze biracyakomeje. Man yewe. Uretse tugende tugere hariya manze ngafasha gutya. Man no cyo ari inzoka man. Fasha gutya ayo na hariyo zazabu wa muntu. Yewe man we. Rockstar waretse. Waretse udapfa. Umuntu w'Imana papa amasengesho y'Imana arakora. Uri kumva? Iyo twasenze cyane, ayo twasenze dusenga Imana mwana. Si ubona butaye bavuze yasengera. Ibyaha ufite birahita bikira. Boro nyamara inzoka iradusokoza. Man. Reba guys, reba hariya hejuru do ni mu kizima. Reba we. Man, ziko hasakaye. Man. Rockstar uri mu biki? Ninjire. Iki? Ninjiremo. Winjiramo? Man, dusubireyo man. Man, do pasta. Ibintu twajemo twishoyemo. Do noneho telefone bigeze aho zitari kubona. Yo. Mu buvumo. Oya man. Mana we. Mana we. Mana yizererwa. Mwanga baba mundinde. Mundinde we gacheza. Mundinde. Mundinde yewe we. Man. Abacheza mwe. Mwari mutunye inzoka indira hari ahantu. Guys, ni izina ry'Imana. Yewe we. Reba kuntu mbaye man. Reba kuntu mbaye. Mana we reba. Man sha. Man ubuvumo urumva Rockstar man yori idage. Wowe ushaka kujya kwinjiramo hariya tukuburemwa. Mwana. Ikize. Narumvise ngo harangu kubwa Rwabugiri ngo habagamo zahabu. Zahabu? Dore kuntu mbaye wallahi. Genzo nge man aha hantu man bajya ngo ni kuzimu. Mani. Aha hantu. Nanjye ubwo yasinazimye. Yazimye? Yazimye ndagasa. Fone yahise kitari iri kubonesha. Hano ari amashitana yijimye. Sha hano hantu rero. Guys, aha hantu nkuko muhabona hari ubuvumo. Aha hantu rero nkaba ari ahantu nyine nanjye ahantu heye ubwoba ariko uko byagenda kose nzareba ukuntu nza kuhashutingira. Nzareba ukuntu nza ariko nzagarukira guys do. Ubu buvumo nzagarukira hariya ku irembo. Pe! Aya mazi wakwibaza ngo arava he? Nta muntu uzi ahantu aya mazi aturuka. Rockstar, ugiye koga? Umusitari wa Ngororero. Guys, nuko mwiriye umusitari wa Ngororero twari twajyanye mu ntuze mu kureba ubuvumo none yahiye ubwoba afite intinyi. Bakaba bamwita Rocky Star Bose. Guys, rero vlog yacu irarangiye pe, irarangiye, ubwoba bwatwishe nta kindi gisigaye.